Ntabwo nzigera niririmo nibagirwa ineza wangirije, sinzibagirwa uburyo wanyitayeho ndembye. Nzarinda njya muri ubu butaka mbyibuka cyane. Mfite ibyo bisebe byajyaga bishongoka mashyira agashoka mu buriri, akagenda akagura bino byareze binini akabizana akansasira, akarwana no kubisimbuza, akarwana no gufura ibyarenze areze bikagwa ku mashuka ntabyinube. Ntiyanigeze none navuga ngo reka mute muri buno buriri. We ubwe yikoce wenyine, oya twaburaranagamo bumeze nabi. Nanjye ubwanjye bwaneye isesemi kandi ari ibyanjye, nanjye ubwanjye numva niyanze. Ariko sinigeze mubona nazamura n'amazuru baza kumbwira ngo ese na twabona ahantu twakata umubiri tukawurepasa ku mubiri we. Nta hantu njyewe nari mfite, na hatoya hano nari mfite ibisebe hano bihari ahantu hose. Sheri rero burangira inyama ze za mwene hano ziri hano hanjye, urumva umubiri we wa hano uri hano hanjye. Urumva ngo urumva twahuje umubiri, twavanze byose tuzanga umubiri n'ubuzima bwose nyine buri kumwe. Twiteho ku mubiri we, urumva ubwo no ku maraso we nahise ntoraho mbibitseho. Rero hano kanga ukasanga afite ibisebe byinshi bagiye bamuroraho nyine kugira ngo bampe kuri za nyama ziwe. Ubwo buribwa arabwihanganira asigara avura ibisebe. Kuba baravanyeho inyama numvaga ku bwanjye niyo bamvana mu impyiko cyangwa urundi rugingo bakarumutera bakarumuha ariko agakira. Icyo kintu iyo nyibutse ndagushima. Urakoze, ndagushimira cyane. Ni ukuri numva mbura ikintu naguha, simbizi, ntabwo numva ikintu njye namuha. Kubivuga numva bingoye, ariko Imana yo mu ijuru itibagirwa imirimo. Nibona nibagiwe izanyibutse, kandi nibona ageze aho bikomeye izibuka ibintu yankoreye njyewe. Njye nshobora kwibagirwa ko ndi umuntu ariko ntabwo bishoboka, ariko Imana izambabarira ijye inyibutsa imbe hafi cyane. Uyu mugabo yakoze ibintu by'ubutwari rwe, ntabwo nawe uri kubivuga. Komera cyane, birumvikana ni amarira y'ibyishimo byanze bikunze. Ni imunsi byabaye nzaba mbuze inshuti yanjye ikomeye mu buzima bwanjye, biba bigoye. Hari igihe nigeze ngira kwize tugira krize, tucyari turi muri krize, noneho nkabura n'amafaranga 200 yo kwiyogoshesha. Ubwamwa buragenda buramera, bakanya bahaye banyita ngo ndiri ngo aroma haro haro muririmbyi abyo bita ngo rikirose. Nzagukunda ufite amaguru utayafite, ufite amaso utanayafite, urabizi. N'ubundi nagukunze bambwira ko nkunze ikibore, ariko ikibore cyanjye njye kirampagije. Ndagukunda, sinzabyibagirwa ibyo wankoreye, sibyo? Hari umuntu wigeze kumpamagara mu kiganiro ambwira ko uno muti ngo uri ibyende watubwiraga ngo urimo nyine utuma uba addicted kuri wo, ntabwo ari ikibazo? Ni ikibazo uzi, kugira ngo ube ku miti kandi igihe kizajya ari kugiraho ingaruka nka ziriya biragoye. None se ku gisubizo ni iki? Nta kindi gisubizo. Igisubizo ni uko nakira ntari nayikunda. Uko hari igihe kigera serivika ayikunda, ntubeho udafite uno muti, ku buryo n'akantu kose gakomye wumva kuri wowe. Umuganga wampamagaye w'umudamu ibyo byose nawe yaraguhamagaye. Yego. Umugabo se arye ni umuganga? Yego. Yatari banza itera mbere uko dutangira ikiganiro. Aho se nayishinge zagiye zikora? Shouldn't have gone that down.
yari witeye ariko ntabwo ugira ubwo niko jire witera nabaraga ntabwo ugira ndarutinya nuko ari kubura uko ngira ndarutinya ahubwo nuko nta bundi buzima dutangire ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze by'umweko muri Sande Park ikaze muri buno buzima ikaze by'umweko ku bantu bakunda gutega amatwi ibiganiro byacu cyane cyane inkuru yanjye ino couple abish mwarayidusabye ni couple ya Julienne mvuze Julienne umutware w'urugo nawe turaza kumumenya benshi muri commentaire bagiye bansaba ati rweme wambabariye ukazana ubwo ni umuntu ku giti cye ukazazana uwo mugabo w'imfura tukamureba wambabariye ukazazana uwo mugabo wabaye intwari kuri Julienne tukamureba dore nguyu yahageze nange nari nifite amatsiko yo kukureba namubonye pe ubona ukuntu gutera agahita ano guhakeya cyane ntuzongere kwitera rero hari oya ndababara yari undi muntu ari kuntera nyine uwamenyere kwitera ukumva nibyo bikoroheye ubu nibyo maze kumenyera kumva nakijomba yego ehe akira gutya gahita byiringira cyane kandi wowe uratera gahita yigendera nubwo we tukumenyereye reka tubanze duhe ikaze umutware w'urugo tuguhe ikaze mu kiganiro yego murakoze kumpa ikaze mu kiganiro nkuru yanjye amazina yanjye nitwa Nkindi Valence aba ndi umutware wa Nyereneza Julienne yitwa Nkindi Valence uzi ko avuze iryo zina nkahita nibuka ko ntapininze cano yanjye so kutamamagaye oya nabonye muri comment ngo nwese kutashyizeho iyo uko bisa kose mana abantu baranakoze barayisacinze pe bajye bemera bakajya kwishaka kuri YouTube shanarabyibagiye pe nishyireho nimero numva birarangiye ibyacano ndabyibagirwa ibintu bari byishye mu mutwe nyindi tugwaye ikaze na madame wawe gusa reka twongeye tuganire na Julienne Julie umeze gute se nyuma y'ikiganiro twakoze kiso touching cyakoze ku mitima y'abantu umeze ute bo nyuma kiriya kiganiro yego meze neza cyane kuko nahuye n'abantu benshi batandukanye nahuye n'abantu bansengera yego nahuye n'abantu bamagara na haraciye kinini nta muntu umvugisha nshobora kumara na telefone icyumweru nta muntu urampamagara ariko uyu munsi ni minota 30 ntabwo yashira batampamagaye abantu barampamagaye abandi baransengera abandi bampa ku mafaranga abandi baranganiriza barambwira pole nuko numva nongeye kumva ko ndi umuntu ubundi narisigaye nariyanze numvaga nariyanze nkumva isi narayanze numva mbese ndatekereza nabi numvaga ntakiri umuntu wo kuri iyi si numvaga ndi ikindi kiremwa ariko kitari umuntu yego nuko deprima birumvika ntabwo byabura nese urumva umeze gute kuri kumwe n'umugabo wawe mufashe gutya iyo turi kumwe barumva nkume urabona hari imyaka abana bageramo bakumva ababyeyi babo bari tusi ku bintu byose ni byose kuri bo akumva nyine nta kintu cyamukora ari kumwe na mama cyangwa na papa nanjye iyo turi kumwe mba numva nyine ewana nta n'impanuka nagira mba numva se nta kintu cyankoraho mba numva nkomeye kwarenze cyane kwarenze nkomeye mba numva mfite urukuta hafi yanjye utapfa kumena kenyege kandi ndabizi ko nawe nyine yarwana nkindi kukomeye bo ntabwo nkomeye mbo iyo ubana n'umuntu aba afite uko akubona ariko nanone iyo ugerageza kujya mu nshingano zawe ubumva ko ni inshingano zawe ubwo rero uragerageza nyo kanyira inshingano zawe hanyuma nawe ubikorera akagira uko abibona ariko ngo wamwubatsemo icyizere gikomeye cyane
ubushize yatubwiye inkuru irambuye wamwubatsemo icyizere wamuhaye urukundo mu buryo budasanzwe. First of all, ikibazo cya mbere uko twari kubwiye ko abagabo benshi ngo byabananiye mba kugira ubutwari nyine aba ari ibintu bikomeye, ariko cya mbere iyo usenga hanyuma n'ubwo rukundo kaba rufite ukagira no kwihangana Imana iragufasha ukabigikamo. Kandi nanone iyo uri kumwe n'ubiha cyangwa n'ubyerekana akabyakira bigakuraje yo kubikomeza ukabona inyungu kandi ukazisarura. Wabonye mu kigaro ukuntu yakuvuze, ubona n'ukuntu abakurikira inkuru yanjye bakuvuze, wabifashe gute? Narishimye ariko nkurikije nanone uko nagerageza kurangiza inshingano zanjye, nawe uko yabifataga nuko uko abifata cyangwa uko abivuga bigaragara ko ari iby'agaciro. Ariko nanjye ntabwo nabikoze kugira ngo amvuge cyangwa bigende kutabwo, nabikoze nk'inshingano zanjye, hanyuma nawe abirebe, hanyuma nawe azabisarure bimuremwe icyizere no kufata neza umudamu, gufata neza umudamu, uri gufata neza abana, uri gufata umuryango, kama mufite na venire nziza, kandi umutanga n'urugero mu bandi, abaye n'abagira icyo babyubakaho. Yego, yagushinja ibintu byinshi kizubwo. Yagushinje ibintu byinshi ngo birimo no kumuha urukundo rukomeye cyane cyane ahakomeye. Icyo gihe ntagiye wigeze ucika intege uravuga uti manage ibintu binuko biri too much, ko bikomeye cyane. Ntabwo navuga ko nacitse intege, impamvu nabikoraga nafite aho mbivana, kubera yuko twagize ibyago mama sanka apfa hakiri kare nari nkonyarangiza kwiga mbabrije sanka yo kurera abana. Mu kubarera rero byane inshingano zanjye, nanjye nagije kubarera neza uko nari nshoboye mu bushobozi nari mfite. Hanyuma maze kumenyana na Juliene rero ubwo nawe twarakundanye, kandi nanone mwereka kondisiyo ndimo kugira ngo azemere no kuzazibamo, nawe yarabyemeye rero kandi biradukundira biba byiza. Julien, ikintu utajya wibakirwa wumva umunsi ku munsi washimira yindi umugabo wawe ni nk'igiki? Ni byinshi ariko cyane ndavuga kuri kote y'uburwayi. Njye niho nabonye ko ndi kumwe n'umuntu ukomeye, kuko ndwara maze amezi nk'abiri natangiye kwiheba. Nyamara ati uyu mugabo azana, ntangiye kurwara bimwe byo guhera mu nzu nasohoka, nama uyu mugabo azana nyine ngasigara mbitekereza nkareba abana mvuga saramutsa ntaye ubu ngubu bimeze gutya nakora iki. Ikintu cyantushijeho cyane ndwaye, hari nari naragize ibintu by'ibisebe mene hano ama iskare biragenda biratubura, yego birajoboka, handi byanteraga umuriro cyane ahantu hose urugingo ruhurira n'urundi gutya hari haragiye haza ibisebe. Bite no kuryama cyane? Yee, kuryama cyane, uko naje kujyaho ndabyimba no kwa kubyimba n'ibiro byinshi kwihindukiza simbishobore. Yego. Ejo zagera ibiro 123. Kandi reba natayeye. Mabango kuryama kugira ngo muhindukize. Kwabaga ari nkaho uko kwakunda ukurura ishuka ugakurura ishuka kugira ngo ashobore kuza, hanyuma akongera kumuhina akongera kurura ahandi ku ruhande aya kugira ngo ashobore guhindukira. Gasa nkaho uhindukiza nk'uko umuntu ahindukiza igiti cyangwa cya kintu kindi kiba kiba kiri mobile. Ubwo rero muri icyo gihe nyine iyo uryamira ahantu igihe kirekire agira hagacika ibisebe. Icyo gihe rero yego nagiraga umuriro mwinshi akaba aricyo kibazo abaganga basigarana, ngo uburwayi afite bushobora kutamwica ariko uyu muriro uteye ikibazo, bakampa imiti ngo ugabanuke bikanga. Baza kumbwira ngo ese nta twabona ahantu twakata umubiri tukawurepasa ku mubiri we, nta hantu njyewe nari mfite, na hatoya hano nari mfite ibisebe hano bihari ahantu hose. Sheri rero burangira inyama ze za mwene hano ziri hano hanjye, urumva
umubiri we wa hano uri hano hanje uvuga ngo urumva twahuje umubiri twavanze byose tuzanga umubiri n'ubuzima bwose nyine buri kumwe twiteho ku mubiri we urumva ubwo no kumaraso we nahise ntoraho mbibitseho rero hano icyo gihe aremera araryama bamutera ikinya twahise no mu bitaro ahantu bya kure bigoye kuharwarira bamutera ikinya baramusinziriza akanguka asanga afite ibisebe byinshi bajye bamuroraho nyine kugira ngo bampe kuri za nyama ziwe yego ubwo buribwa arabwihanganira asigara avura ibisebe cyakora Imana iramufasha irebye ubwitangiye yagize yahise byahise bikira ubavuba cyane icyo kintu iyo nyibutse ndagushima urakoze ndagushimira cyane nukuri numva mbura ikintu naguha simbizi ntabwo numva ikintu njye namuha kubivuga numva bingoye ariko Imana yo mu ijuru itibagirwa imirimo nibona nibagiwe izanyibutse kandi nibona ageze aho bikomeye izibuka ibintu yankurengewe njye nshobora kwibagirwa ko ndi umuntu ariko ntabwo bishoboka ariko Imana izambabarira igihe inyibutsa imbe hafi cyane uyu mugabo yakoze ibintu by'ubutwari rwe ntabwo nawe uri kubivuga komera cyane birumvikana ni amarira y'ibyishimo byanze bikunze kubona Julia kubona bavuze bati ne dukura inyama zo komeka umubiri wo komeka ku bisebe byawe kugira ngo ubashe kuba utababara cyane kubona aritanze aravuga ati mu binkuriho nta kujijinganya nta kuzuyaza wabifashe gute icyo gihe byaranshimishije ariko biranandenga ngira ubwoba ndavuga se ndamutse nkomeje kurwara gutya nani operation nti ikaferinga nawe akaguma kamera kuriya byagenda gute ngira ubwoba ndavuga ndasenga ndavuga mana mfasha we akire nubwo nge naguma nuko ariko we akire nico kintu cyankoze ku mutima ariko Imana yumvishe amasengesho nasenze kumubona aryamye aho ngaho nibisebe niki uziko nyina ari wowe yitangiye ari we warundwaje yego ari we warukurwaje twese turyamye aho ngaho subwo amugana ibyahindutse bite urwaza nawe agiye kugitanda abandi bantu bari baraho bagiye batwitaho mbwira nyindi icyo kintu bakikubwira ko hakenewe inyama zo gushyira ku mudamu wawe wacyumvise ute mba kucyumva nacyumvishe neza kubera yuko ni ubutabazi buri gukorera umuntu ariko kubera n'igihe kirekire yari amaze arwaye byagezeho njyewe nifuza mvuga nti iyaba byibura ari n'impyika arwaye sibyo nkamenya ko ari n'impyika arwaye none bakaba banamba banayimvana bakaba banayimutera aho kugira ngo akomeze ababazwe kuriya ntabwo rero kuba baravanyeho inyama numvaga kuvuganje niyo bamvana mu impyiko cyangwa urundi rugingo bakarumutera bakarumuha ariko agakira numvaga biba byanshimisha nkabona madamu wanjye akize asubiye mu buzima busanzwe ntabwo atekereje ku bubabare se uzagira oya ntabwo natekereje ku bubabare kuko ububabare ushobora no kujya n'indi mpanuka yindi ukanayigira kandi nta ni cyane kivanyemo nkanswe rero kuba ugiye gufasha umuntu kandi wawe bageze gutyo rero bakukuraho inyama byanze bikunze ikinya gishize warababaye n'icyo wese utekereza natekereje yuko ubu babarengeze buvuyemo umusaruro wo gufasha umudamu wanjye yego Julie uri kumva ari kubabara nawe uri kubabara ntabwo yigeze anyereka ko ari kubabara yego njyewe nagiraga impuhwe nkumva namanuka ku gitanda nyine nkagenda nkamufasha nanjye nkumva nagenda nkamurwaza kuko nakangutse mbona apfutse ubona iyo uvuye muri sale dope yego uba ntabwo uba wambaye uba woroshe ishuka yabo ariko ntabwo uba wambaye njyewe rero ko yari bari bamunyegereje gutya ari hafi yanjye nareyuye mbona ahantu hose arapfutse ubwo baburanyica ndamubaza ntese mana kuko nudakira ubu biragenda gute arambwira ngo ndakira uri kuribwa se arambwira ngo hoya
arakubeshye ngo kuri petidene nawe ngo utereho nago uri kuri gatwa nago ndi kuri bwanje n'indi bwe ndasaba yange mite bwe miti yawe nyite yego nuko ari nyikomezaho bwo nigeze nyereka ko ari kubabara ukenye bwaho niho nabonye ko yababaye kugenda byamunaniye kugenda byaramunaniye ndabibona nanjye ko yababaye pe aguma ku gitanda kuva mu gitondo kugera nimugoroba burira burongera bacya bukiye bwaho nubwo yongera arabyuka usuko mwavanze imitungo wa mugani yose ishoka ndabisha nyina yego kwavanze imitungo yego ariko no kubera urukundo yego no kubera urukundo uyu mudamu mukunda gute ndamukunda cyane mbo yemenyana nawe namenyana nawe akiri umwana mutoya ariko ubona ari wa mwana nyine ushimishije nyuma tuza kuburana nyuma twongera turabonana ukubona na nyuma byasa nkaho tutibukiranya neza ariko mu migendere yanjye nawe ya nanjye yandemye icyizere agendana n'umuntu ukamucisha hino ukamucisha hirya ukamucisha hino ariko ukabona ntabwo ari gutsimbuka ukabona aracyakomeje ubwo rero byagiye bindemamo icyizere bituma mufata nk'umuntu uzambiramo umugore mwiza tumaze no kubana nawe ibyinshi twabyumvikanagaho nta bintu byo ku ruhande twagiye tujyamo tubyarana abana dufite tubarera neza nta kibazo twize tugirana kidasanzwe kugeza n'ubu urwaye buziye kandi no mu burwayi nawe yageze kwihangana hajya urwaza umuntu ukabona we nta kwihangana afite ariko nawe ndamushimira cyane nawe agerageje kwihangana kandi mu kwihangana kwe n'ubundi twaraganiraga n'ubundi twaravuganaga ibyo tugomba gukora tukabyumvikanaho kandi tukabigira tukabifatira umwanzuro Julien miki wibutse mu byo avuze gitumye ugira emotion hari byinshi tuba dutekereza ibintu by'umugabo ni byinshi twabanye mu buzima bugoye buciye buri hasi buza kuzamuka nyuma yego ariko mu buzima twabayemo mu buzima bwari bwuzuyemo amagambo menshi kandi atari meza haba kuri njye haba kuri we hari amagambo pe ku buryo hatekereza kubaho gukomera avuze ibintu nyine bya kera tuma nanjye nibuka tunago twari kubana ari we baramuvugaga nanjye bakamvuga ariko cyo nshimira Imana nuko turi kumwe kandi mfite icyizere ko tuzasaza yego nyende niki navuga ngo cyabacaga intege muri icyo gihe amagambo mbo turi muri fiancaye ikintu cyaciye cyamucaga intege cyane cyangwa cyancaga intege mu myaka muri za 2005-2006 muri ya myaka hari ikintu cyitwa cy'icyorezo cya SIDA kuburyo babonaga unanutse cyangwa akandi gasinye kandi cyangwa aratinze gushaka kubwira ngo bararwaye SIDA rero kuyivuga ku muntu w'umusore cyabaga ari ikintu gikomeye bivuga ngo umuntu wese ukibwiye none wamuha n'akamenyetso gatoya ahita abifata ko ari ukuri ariko muri make nta yari ihari ahubwo ko hari kwa konyine umuntu ashaka kugusebya cyangwa ashaka kugira ngo akuvane kuri gahunda ariko njye numvaga nkomeye navuga nti uzemera ko tubana tuzabana uzabyumva akaresista ku munota wa nyuma okay azaba ari uwo ngo atari wa wundi uhita bikubaza ku kanya ngo ibi n'ibi ubwo yashoboye kuresista tugera ku munota wa nyuma wo kwiyumvikana ko tugiye kubana turipimisha abona ko ndi muzima hanyuma ubuzima burakomeza bukwe buraba na nyuma yaho uri kumva ibintu byatangiye gucyo n'ubundi ntihabura ibintu bikubiteraho ayo byayo umwana ubwo tubera byayo umwana urwaye
amubwira ati buriya ashobora kuba yarakubeshye kubera ko ari umuganga, ashobora kuba yaratekinitse takana karwara bati buriya ni asida y'iwabo cyangwa nawe warwara ati ni asida yazamutse ibintu nk'ibyo ngibyo. Muri ubwo buzima rero ariko tubibamo, nyuma ubuzima busa nk'aho bugenda neza, iyo umuntu afite icyo kurya, ufite aho uba, ufite utifuza amafaranga urayifuza, ariko by'ubura ufite ayo ushobora gukoresha mu bibazo byawe bya bugufiya, nta usabiriza utaburara, buryo ubuzima bugenda neza. Hanyuma rero nyuma yaho niho iby'uburwayi nyine byaziye, ariko kubera icyo kintu twari twariyubatsemo cyandemyemo imbaraga, kindi bamikiza avuga nti ibyo nasezeranye nawe na byabe nihangananye ngomba kubyihanganira kugeza igihe Imana izabishyizeho iherezo. Twumvise uburyo madamu wawe yarwaye, twumva ni ibintu bikomeye cyane, n'uyu munsi akirwaye niyo mpamvu anayitera izo nshinge kubera ubwo bubabare. Ni iki ni hehe yageze ishusho utajya yibagirwa yo kuremba kwe ni iyihe? Mbo hari amashusho abiri. Ishusho ya mbere yari ari mu ibagiro asa nk'apfa, basa nk'aho bamwongera umwuka cyangwa iyo bita gukora CPR, ni ukuvuga ngo ni ubutabazi kumuri ya neema. Hanyuma iyo foto iyo nyibonye inkora mu bwonko cyane. None hari indi foto afite tutarajye kuyindi kubona umuntu uba muri ya nima bakanda mu gituza uriya mbona umuntu yagiye ari wo munsi we wa nyuma, cyanze kunze nawe watekerezaga ko ariko bwa nyuma umubonye. Niki cyaje mu mutima wawe bona ba muri ya nima? Mbo bamure ya nima no mu burwayi bwe bwose uko nabitekerezaga, ntago gutekereza ko azapfa ntago byigeze bikunda kunzama muri njyewe. Mama gafite icyizere ko ngomba gukora ikintu icyo ari cyo cyose gishoboka akabaho. Numvaga ko ibyo bari gukora rero biri butanga umusaruro. Yego, icyo cyizere se wagikoraga? Icyo cyizere wagikoraga he ubona umuntu uba muri ya nima gutyo? Icyizere nagikoraga nuko cyambere namukundaga, sibyo? Numvaga nta mutakaza, numvaga nta mubura. Iyo ukunda umuntu rero ukumva utamubura, niyo yaba ari mu minota ya nyuma uba wumva ufite icyizere yuko icyifuzo cyawe cyangwa kwizera kwawe nta kuri bujye. Byanze bikunze ntabwo habura akagutraverisa akagucamo what if, biramutse bigenze bibaye mu buryo butandukanye n'ubwo ntekereza akagenda nk'icyo kintu icyo cyakuzagamo wumvaga umeze ute? Numvaga ni imunsi byabaye nzaba mbuze inshuti yanjye ikomeye mu buzima bwanjye. Ubona nkanatekereza yuko na mukecuru nawe ntawe nari mfite, numva ko kuba nzaba mbaye impfubyi bwa kabiri. Ubwo yajyaga narira ntabwo bikubwiye, yajyaga narira ntabinyereke ko ari kurira, yajyaga atavuye ku kazi akicara gutya akicara ku gitanda aho ndyama akanywa umeze ute shiri meze neza wiriwe gute ndaho, noneho yari bashanjoma nagize nanyereke ko ari kurira agahita yicara kubi ku mutwe gutya, nareba hasi ahantu yari yunamye gutya nkasanga huzuye amazi amarira yagiye amanuka akagwa hasi. Yego, nkatekereza neza se hari amazi bamuzanye yo kunywa hano, se ni iki cyabaye? Icyo gihe cyambwiraga ko ari kurira ntabwo yaryaga n'amaso yahitaga abyimba akangana umusozi, nawe ubwe biza kumucika arabimbwira ntangiye koroherwa nyine hamwe ubona ko niteri n'imiti kuno nk'uku nitera nkavuga nkagenda aza nza kumubwira se icyo gihe nandi kuribwa cyangwa sheri ndapfuye, arambwira ngo na cya gihe uri gupevera ijana na 2023 n'abapfuye ati uzi ko najyaga nzamuka hariya muri ndarokotse ngenda ndira nkirirwa ku kazi mpamagara abarwayi ndi kurira ati narambaye rinete ibitaratara byo kwa muganga kandi ari ukugira ngo abantu batamenya ko nirirwa ndira mu kazi. Nawe arabimbwira yajyaga narira gutya naremba akarira narira nawe akarira nijoro tukaryama naribwa nkabyuka nkicara simbimubwire
aho aza gutererwa hejuru abona ndicaye naho agahita n'uyu munsi kandi iyo nta miti nicaye ndi nicaye gutya nyine byabiberanye naho ugahita byuka kicara titaye ngo ejo arabyuka ajya ku kazi k'abandi arabyuka kandi n'umunde aho yararanye n'umuntu babaye arabyuka aho n'abandi bantu babaye nanone hari nubwo aho n'abababaye kundusha byose akicara akankomeza gasenga gasoma bibiliya karirimba kanganiriza akambwira inkuru azinkunda ubuzima bugakomeza rero nyende icyo gihe byabaga bikurenze byabaga bindenze ndi kureba nyine uko murwayi ari kuribwa ndi kureba imbere nkagira icyizere ko bizamera neza ariko nanone bikagera ukabona hari abo biri kugarukira ikibagi nawe byabaga ari uko ushobora kuba umuntu yabuze amafaranga kujya kwivuza cyangwa wabuze amafaranga y'imiti cyangwa abana babuze menerivare n'ibindi gutya wari ugiye kutubwira ishusho ya kabiri ishusho ya kabiri ni visage cyangwa face yari afite ari muri byo ijana na makumyabiri hafi na bitatu bango yari yarabyimbaganye udashobora kumumenya ari ndi sinzi nimba yaraberetse ifoto icyo gihe yari afite ariko iyo foto buri gihe n'ubungubu iyo nyirebye mu mutwe ahita hahinduka ntabwo byoroshye ko bisaba n'ubutwari bukomeye cyane mwagezeho guteza ibyanyu mwari mwariyubatse musubira hasi wagenda kugurisha akantu kamwe kuza kugeza ku nzu n'uyu munsi muracyagurisha ntabwo byakugoraga kujya mfata iki cyemezo uti inzu ndagurishije televiziyo ndagurishije iki ndagurishije kugezaho musubire mujye mu buzima bwo hasi cyane nuvuga ngo mbikora njyewe numvaga ikintu icyo ari cyo cyose nakora kugira ngo umuntu abeho ngomba kugikora kubera yuko n'ibyo ngibyo dutunga tubitunga kubera ko turi bazima dufite umutekano n'ubundi kuba ubifite nta mutekano ufite n'ubundi ntacyo biba bimaze numvaga yuko n'utwabishakanye tuzabikoresha mu burwayi agakira tugashaka ibindi arantu yigeze kutubwira urumva yagezeho hararimba urumva abababona abaturanyi iki barabwita uyu mugore wamwirukanye akukana nakumvise uyu magambo warayabwiwe uyabwirwa byari bimeze bite ni ukuvuga ngo nyabwirwa ni kwa kundi nyine umuntu aba amaze kurwara bakabona igisigaye ari ugupfa cyangwa nubwo atanapfa bakabona ntabwo azakira bakabona mbese bo bakabona uri gukorera ubusa sibyo barabivugaga bakanabimbwira cyangwa nubwo atanabimbwira akagira umuntu wundi abitumaho ariko ingiye intego nari mfite nicaraga ndi gushaka ahantu ariho hose yaba ari abaganga yaba ari hehe numva namujyana kugira ngo mubone afite evolisiyo nziza Julie akantu kagukozeho cyane uno mugabo yakuko ni byinshi birumvika nta kindi kitagukoraho byanze bikunze mu ngorane mu bibazo niki cyagukozeho utagiye wibagirwa n'uyu munsi wenda mu byo utatubwiye cyane ko ari na byinshi ikintu cyankozeho rimwe nigeze kuba ndi kuribwa cyane yavuye ku kazi asanga icyuya cyandenze maso yabyimbye kubera kurira yanatukuye arangije arabibona nyine ko ajya ahantu mba ndambika imiti gutya ngira akaboro yanguriye ko gushyiramo imiti kihariye nyine kanjye arangije afata abona nta muti n'umwe urambitseho arambwira ngo bya biyobyabwenge byawe byarangiye sinagusubiza nubwo yaragiye mu nzu ashaka ikintu afatamo nta n'amafaranga ijana abanza yari afite ku mufuka we ashaka ikintu afata mu nzu arakibura
twari dufite ipasi ino ire electric yego dufite na ka radio kano ka ubuno radio ucomeka nyine bwa bluetooth umugabo ntago namenye igihe yabijyanishye yaragiye yafata umu urabona ko wajya muri katsi ukabaza ngo umuntu imari yose namuha yayigurisha yego arabimuhereza ngati amafaranga yose bago nge uyanzanire mbabarira ndwana w'umuntu wanje ipasa arayitanga niyo radio arabitanga byose banze arabitangira 1600 yego kuko havuye mampure icyo gihe mampure yaguraga icyatanu yego havuye mampure uwo muti nyine yego havuye mampure nye za petidine ngiye kubona mbona arazizanye nibaza hanazikuye biranyobera nibaza hanavanye amafaranga biranyobera ndatekereza kandi uzi ko nta gihe kuri farumasi ho ahantu tugurira imiti n'uyu munsi turacyarimo amadeni yaho kuko hari igihe cyageze naribwa akagenda akamanuza imiti gusa aratubanira tubera umwana mwiza aratubwira ati mujye mwigenda mwishyura yo mubonye make icyo wari yego komeza rero icyo gihe nahise nekereza nibaza amafaranga tugezemo kuri farumasi nibaza ahantu kwa amafaranga guza imiti haranyobera haciye iminsi nza kubyuka meze nk'ufite tubaraga nshaka kumuterera ipasi ubundi iyo negutse gutya gatombonye akanya mpita numva nangira ahita njya kumwitaho mbyuka ngiye kumuterera ipasi ndavate nanjye umunsi njya gufata imyenda kira kimwe azaba yambaye ari sinati imyenda izajya ibiteye yego ipasi ndayishaka mu nzu ndayibura ndayishaka ahantu hose ndayibura mbaza abantu bajyaga badutira barambwira ntayo ndamuhamagara ipasi ko nayibuze ambwira ngo ntayikira aho ngaho ariko uko nyine uko wumvise mbivuze yego ntayikira aho ngaho ariko yagiye he arambwira ati nayigihari yewe tibyihore tuzabona indi tibyihorere rero uko umureba urwe nagaze kubeshya najye ashobora kubeshya niririmo uvuze ngo yakubeshye cyangwa yakubeshyeye mana nakurega nakurega umubeshyeye ngo yakubeshye na icyo gihe ashatse kumbeshya ngo yarapfuye biramunanira ahita mbwira ngo cyane ngo narayigwatirije yego ngo narayigwatirije wayigwatirije hese kuko atarazo mu komisiyoneri aho yayigurishije nibwo ibyamunaniye ahita mbwira ngo narayigurishije yego wayigurishije hehe ngo cyagiye nasangaga uri kuri bwarabinyibutsa ambwira n'igihe uko nahoraga ndibwa ariko aranyibutsa neza utwefe twabaye uwo munsi ahita mbwira ati narayitanze nakuguriye mu imiti ipasi yaguze imiti ne yawe yego ako kane nkwibutse kankora ku mutima njye kugobotse aho umubiri wakuryaga cyane yego icyo gihe watekerezaga ko biza kugenda gute ubona nta mafaranga ari mu rugo mwari kopesheje kuri farumasi amadeni yabaye menshi numvaga njyewe hari n'igihe cyageraga nkamubwira ngo nahagarika amadeni hagarike no kugenda gurisha buri kintu ko byari urabona hari udusimba tuba mu rugo hari udusimba tubaho muri sosiyete tugenda twiba ibintu buke buke ukazasanga ibintu byarashize mu nzu iyo nakiza kuba mwizeye cyangwa ngo mbone yego isiha kuba mwizeye ngo cyangwa ngo mbone ikintu akoresha amafaranga nari kugira ngo dufite isiha mu nzu uvuga ngo nararibwaga w'ikintu kiri mu nzu cy'agaciro gahita gitanga naribwa nkazabyuka asanga ibintu byaragiye najya kumva ati naguze ya miti naguze imiti naguze imiti naguze imiti none hari ikindi gihe nanone ntazibagirwa yego tumaze gushirirwa burundu kandi ndi kugaruka muri kontrole na za Faisal kandi njya no mu bitaro uko iyo bakoze kontrole n'undi barasinziriza arambwira ati turagenda gute turagera Kigali gute ubundi ntagajya yemera hari undi muntu urwaza inshuro zose nagiye mu bitaro inshuro zose narubaye urwaye twabaga turi kumwe iyo tuzabaga turi kumwe twabaga turi kumwe n'akana kanjye gatoya uyu munsi gafite imyaka 6 ndumva irindwi hagati y'itandatu n'irindwi icyo gihe tubura tike pe aboneka tike yanjye igerabura ndamuganire kangende nta kibazo aricara avuga ati ntabwo nakore kuri umezi uku nguku azana ahita azana igitekerezo ati aho kugira ngo ugende wenyine uko bisa kose nunagwa telefoni zagwa kano kabebe kazahitora mu modoka ntabwo bakishyuza yego fata kasiyeri ukajyane umujyane nugerayo we arajya ambwira uko umeze
icyo gihe mfata umwana utarishyuraga mu modokari turazana tuzana ni Kigali hari Faisal tuhageze kubera urugendo n'ikiruranyica ndaremba cyane cyane nanavuye mu rugo no kurya ari ikibazo ntazi ukuntu abana bari burye nabo ntazi ni kurya ntazi ukuntu bizagenda mbese aribyo ndiva ati mpfuye kwiyahura ndagiye nibantura bazankorera nibatanura basi nibyo icyo gihe ngiye kubona umwa ahamagaye telefone ngiye kwifata birananira wa mwana twazanye icyo gihe afite imyaka ndumva nine sine buriya amuhamagaye uwo mwana aritaba yitabye amubwira mama ameze ate ahita amubwira ngo bamushyize mu cyumba bamushyizeho cya kintu ku mazuru kiri kujya kigira gutya kigira amubwira ukuntu biri kugira uyu mutima uhita umuvamo saa saba za nijoro yari ari ku bitaro ari Faisal saa saba za nijoro yavuganye n'umwana saa kumi nk'iki gihe saa saba za nijoro yari ari ku bitaro Faisal nta tike yari ihari nk'umugabo arayishaka ntaki nagiye kubona mbona mpingutseho uko nyine mbona arimo arafata narindi ku mwuka ari gukoraho areba agira ute asoma ajya gusaba ifishi mbona nyine ari gushyashyana nibaza igihe yaziye yarazaga agahitira ku muganga wanjye ajya kumubaza uko bimeze niba yarahageze agasanga yatashye simbizi icyo gihe ngiye kubona saa saba za nijoro mbona umugabo ampagaze hejuru gutya ari kundeba ntabwo njya nibagirwa iyo foto kuko icyo gihe yaje yanambaye amasokisi adasa kubera stress yaje yambaye amasokisi adasa akuyemo gutya umubebe niwe amubwiye pa ko wambaye amasokisi adasa yahise ayakuramo nyine arayabika urumva kuva icyangugu ukagera i Kigali yari Faisal wambaye amasokisi adasa utarabimenya ko wambaye amasokisi adasa waba ubitekereza se reka da icyo kintu ntabwo njya nkibagirwa kuba atarigeze ajenjeka ku buzima bwawe bivuze iki kuri wowe bivuze ikintu kinini cyane kuko ubuzima ndimo uyu munsi niwe mbukesha n'imana yo mu ijuru kuko byaranashobokaga ko iyo akijenjeka wenda ahari na satani yari kunyibira muri ubwo burangazi ntabwo ujyayo kubura ariko yabaye maso mu buryo bw'imbaraga aba maso no mu buryo bw'amasengesho kuri buri kintu cyose abavijira kuri cyo ibyo bintu ndabimushimira cyane mbere y'uko dukomeza ikiganiro reka rero tufashe uno muryango mwumvise inkuru yabo umuryango wa Nkindi mwumvise inkuru yabo y'ubuzima budasanzwe bari gucamo no kuvuga ngo baciyemo bari gucamo mureke tubafashe amadeni aracyari yose ibibazo biracyari byose by'ubukene ku muntu wigeze kugira uyu munsi bikaba byarashize bitari amahitamo ye bitari ubunebwe bwe kubera ibibazo by'umubiri umubiri uraryana twebwe wenda bitabayeho ngo turware gutyo ngo turwaze gutyo cyangwa abo byabayeho tukarwaza gutyo ariko uyu munsi tukaba dufite agahenge mureke dufashe uyu muryango twongeye dutange imera Julienne ushize niyo mwari mwabonye mwafashe mwamenyereye Jule vuga nimero ya telefone yawe mbere yuko dukomeza 0787 24 00 90 no gutabara yanditseho Julienne kugira ngo nyiraneza kugira ngo umufashe rero ntubitekerezo kabiri vuga uti utwo mfite reka mushyikirize wenda namukurira aka mukita gutarya kampure kamwe kagura ibihumbi bibiri gitera tungahe harya icumi ku munsi bwo ni ibihumbi makumyabiri wenda namushakira umunsi umwe wenda namushakira akiminota mike wenda mushakira just wabugabanije ububabare bwe wabugabanije n'umutwaro uko umudamu waba barabyanze bikunze umugabo mu mutima bashenguka ntabwo byabura so mureke tubikore n'ubwitange mana yanjye ukubona bitanu ukubona bibiri ukubona icumi ukubona makumyabiri ubwo ni umunsi wose makumyabiri ukubona ijana wamusunikira ubuzima bugakomeza sibyo ni ku nkuru yanjye nawe ufite inkuru yawe ejo wenda niwe tuzarukura cyangwa umuryango wawe mureke tubigenze gutyo rero Nkindi uyu mudamu wamufata gute
umuntu ukomeye mu buzima bwanjye w'agaciro. Julia, uyu mugabo wawe nyine umufata gute mu buzima bwawe? Njye mufata mbona sinze nkurikije ukuntu mbona abandi bagabo. Urabona iriya nkuru yanjye ubushize twarimo nahamagawe n'abagabo benshi cyane, byaranashimishije binkora ku mutima. Ndavuga ni burya buri kintu cyose kibera igihe, kubera ko hari n'abantu basabanye imbabazi kubwira iya nkuru. Yego. Hari abapapa bagiye bamamagara kambwira ngo njyewe umugore wanjye yarwaye ukwezi mwohereza iwabo, arwara ndabiri ari iwabo. Icyo gihe ari iwabo tisinigeze nanahakandagira, sinagiye no kumucyura nijye kubona mbona yigaruye mu rugo. Yego. Atagarutse mu rugo mbonye yarakize, nyine turonye turakomeza tuba umugore n'umugabo. Atari ku kintu kimbabaje kurusha ibindi. Turebanye iyi nkuru yawe watanze kwa Rweme. Ati iyi nkuru dukoze ku mutima, ati naraye nirye inzara ngo numve umuntu ndimo ndi igiti. Ati nsanga ndi umuntu sindi igiti nkibabaza. Ati ariko ikintu cyavuyemo nkubwire. Ati nasabanye n'umudamu wanjye imbabazi uyu munsi wa none, sinzongera kumutererana. Niba umugabo washaka kukurwaza imyaka ine ukaba ati nabonye uri n'umugore ufite fresheri akwitaho, ati byanshimishije, ati kandi byananyigishije, ati ahita akabwira nka sheri sinzongera kugusiga urwaye. Ni urwara nzakurwaza, nupfa nzagushyingura, nukira tuzashima Imana. Ati iyi famiye nyigiyeho ibintu byinshi. Hari n'abandi bantu bampamagaye b'abapapa nabo, umwe arambwira ngo nanyweraga 551 ku munsi by'inzoga. Ati rwose ayo mafaranga ni umve. Ati nindakuka agombaga kuboneka ku kibi n'ikiza. Ati iyo nkiza kuba n'umugore mbaye umugore igihe yabuze numvaga najya kwicuruza. Yego. Ati ariko inkuru yawe yankoze ku mutima. Kumva ukoresha 2020 bya buri munsi ubigura ubuzima, njyewe nkabikoresha mbigura inzoga nshyira mu buzima. Imana yampaye ubuzima atari nuko ndi umunyamasengesho. Ati icyo kintu kinkoze ku mutima. Ayo mafaranga najyaga nywera inzoga kubera ko nayashakishaga nshyizeho ingufu, wenda ashobora kutazaboneka uko nayabonaga. Ati ariko sinzibagirwa kujya nguha 2020, uko nzajya mbibona nzajya nguha ibyo 2020. Ati igihe atabonetse uzambabarire. Ati ariko kubw'iyi nkuru inzoga nyeretse, inzoga ndayiretse. Ubu rero iyo mbaje ngo sheri mubona gute, nkurikije n'ubundi buhamya abandi bapapa bagiye bampa, mbona ari nka marayika Imana yazanye iruhande rwanjye. Ni marayika Imana yazanye hafi yanjye. Ntabwo nabona ukuntu mbikubwira se ni umusheri simbizi. Kugisoza kuyimubwira simbizi. Hagiye mureba nyamwitegereza avuga ashobora kuba ari marayika wihinduye mu ishusho ye, we yafiyashijemo, hanyuma mu burwayi akazamo ari marayika. Hari n'abantu bagiye bampamagara bakabimbwira. Ati uwo ntabwo ari umugabo, izo nkundo ntabwo ziho nizo muri filime. Ati uwo ni marayika imukazanye. Ati izo nkundo tuzireba muri filime, ati ntabwo zibaho mu buzima. Ariko rubaho iwacu, ni ukuri ntacyo tubeshya, ni twebwe, ni twe bibaho. Nitwe mureba hano imbere ya kamera, nitwe ibyo bibaho, ntabwo ari byo dukina muri filime. Mu ijambo rimwe asobanura iki kuri wowe? Igihango mwagiranye gisobanuye iki kuri wowe? Ndavuga igihango buryo umunego wawe mubiri we akitanga ko timukureho ushyire ku mudamu wanjye kire, wenda mu mutima yatekerezaga ko nubwo nk'umuhaye sinizeye ko azakira, sibyo? Byanze bikunze. Nabonye adashaka kubikoraho, birumva ni ibintu bisensible, ntabwo ashaka kubivugaho, ariko byanze bikunze ibyo bintu ntabwo byabura ku muntu urembye kubitekereza. Icyo gihango kuri wowe kivuze iki Julienne? Mbo icyo gihango kuri njye, njyewe kuri we, ni byose kuri njye. Nanjye ntabwo sinzigera nguhemukira, sibyo Sheri? Sheri sinzaguhemukira. Yego, urakoze. Ntabwo nsigira ngutesha agaciro nk'abandi bagore mbona bo muri iyi minsi. Nzakubaho ho bishoboka, nzagukunda ufite amaguru utayafite, ufite amaso utanayafite, urabizi. N'ubundi nagukunze bambwira ko nkunze ikibore, ariko ikibore cyanjye njye kirampagije.
ndagukunda sinzabyibagirwa ibyo wankoreye sibyo oh Olivier kusinzira bite That's love no rukundo Julie ntako byoroshye ntako byoroshye Ntakubona umuntu kwitangira gutya ntako byoroshye imyaka 4 imyaka 4 akagenda ubu uno mugabo akunda isuku cyane biri no mu biro yankundiye kera nyigira imbaraga narwanaga n'isuku cyane hanyuma maze kurwara nyine urumva ibintu bisigaye mu mukozi ntago yagombaga kubikora nk'uko mbishaka hanyuma ikindi numvaga njye nakita ku mugabo wanjye kutako namubwira abandi ngo nabwire umukozi cyangwa umwana we ngo namwiteho iyo yendaga gutaha narwanaga nuko asanga ari njyewe ndi gushaka ibyo turi bumugaburire maze kurwara nkajya mvuga ngo uyu mugabo azana naba mbashe kugira imbaraga gake natambuka gutya nkabona igikombe mu nzira isani kandi ntabwo byari byarahigeze inzu itangira ku gikoropa akabiri mu cyumweru kandi ntabwo byari byarigeze uburiri yasize ndyamyemo nahinduraga amashuka ya buri munsi ariko noneho sinashoboraga kuyahindura umunsi kuko sinakuraga yego niwe washakaga umwanya uko atashye agafura ibyo byose kubyihanganira uyu munsi tukaba tukiri kumwe atambaza ngo wese ko wakoraga isuku ukaba utakiyikora akaba ataragiye no gushaka n'abandi bagore ngo ababwire ngo muze mujye mumuhorera isuku ni ikintu gikomeye kuri njyewe nashimira imana yamushoboje ngashimira n'imana yamubashishije kubijya kubikora nkanashima imana yamfashije kugera kuri uyu munota tukaba tukiri kumwe ubu ngubu mureba nta mutima mubi agira yego se kindi kubibona ndabona ari umuntu oya hari n'abantu benshi bamuzi muri comment babyandike ari umuntu ureba ku isura nyuka n'uko nitonze n'uko avuga niki kubona n'umuntu muzima muri comment babyandike niba umuntu ugira icyo amushinze n'uko ndumva ntawe ku mutima wanjye nkurikije uko muzi n'uko ngenda ni na mbere nkijya no mu isoko kuko abantu bajyaga bambwira ati waratomboye kuva twabana imyaka 10 ni 15 yego irarangiye iya fiance itariho 15 turi kumwe mu rugo turarana mu buriri bumwe yego ndwaye cyane mfite ibyo biseve yajyaga bishongoka mashyira agashoka mu buriri akagenda akagura bino byareze binini akabizana akasasira akarwana no kubisimbuza akarwana no gufura ibyarenze areze bikagwa ku mashuka nabyinubi yego ntiyanigeze none navuga ngo reka mute muri buno buriri we ubwe yikoce wenyine oya twaburaranagamo bumeze nabi nanjye ubwanjye bwane yisese mikanda ari ibyanjye yego nanjye ubwanjye numva niyanze ariko sinigeze mubona nazamara amazo ngo ntabyo nigeze mbona sha wapi yarazaga akabikora nk'uri gukora mu bye kumwe ubona ikintu cyawe bwite kitaguterese se yego yazaga nk'ahari ibye nkamureba byagezeho ndwara abana banjye najyana yagura nk'imbuto naryaho nk'inanasi bambagiye nayiryaho isigaye bakanga kuyirya kubera kunena ari abana nabyaye yego ariko we ntiyigeze amenya niririmo byagufashaga yaramfashaga twasangiraga ku isani imwe yarakuno keya yamenyereye kuma ntamika agira ute nawe akitamika kusha timwe mu kanwa agatamira kanamika nawe agatamira bavuga ni wa mugabo we urubundi bwoko nge sinabona uko nkuvuga ntago namwitabye ni birebire iki cyaba ikibazo ku bandi bagabo fite rya bisoma ku bandi bagabo uri kutureba uri umugabo wowe urukundo rwawe urupimira hano ari we bibayeho wakwitwa gute muri iki kibazo nyende rekano nyo mubaze kino kibazo izo mbaraga uwo mutima wo kutamunena ameze gutyo nkuko nakunze ko nanabivuze gusenga urukundo kwihangana kandi ikindi n'ubuzima nanyuzemo bwari bwaranyubatse ku buryo bugira aho bumvana bugira n'aho bunshyitsa kandi ikindi
nakazi kanje nkora ko kwita kubababaye ntago nari kwita kubababaye bande ngo uwanjye ari we mbara kwitaho hari abo bibaho ntibarangize inshingano zabo ariko njye numvaga mfite inshingano zo kubikora kandi nkabyuzuza neza uyu munsi umva ufite amahoro mu mutima ngana gute bitewe no kujuje inshingano zawe uyu munsi akakubwira ati ntacyo naguha ntacyo ntaguha mu buzima bite nibyo wankuriye kugushima imbere y'imbaga y'abantu n'abantu ibihumbi n'ibihumbagiza barebye bino bintu avuga uti yavuze uburwayi bwe ariko yitsa ku rukundo wamukunze mu gihe gikomeye numva nkomeye numva afite imbaraga mafite icyizere muri njyewe ko ibyo nitayeho byageze umusaruro reka dusoreze kuri kano kantu Julien uko ukunda kuguyaguya arakora mu misatsi yawe wigize no kutuga kuna agusokoreza nansokoza ibikurenga akanerera ipasi iya pasi yajyaga nteranya ari njye ndi kwitera uyu munsi iyo turi kwitegura ubwo njye usanga ariwe wanegura ibyo kwambara mana yanjye uru ni urukundo reka dusoreze ahangaha dushimire cyane uyu mugabo nkindi ni urugero rwiza kuri twebwe abagabo ni urugero rwiza ku babyeyi aho muri hose ku bagabo reka tuvuge ku bagabo sibyo ushobora kuba umugabo ariko wenda utaragize amahirwe yo kubyara ariko ni urugero rwiza kuri twese abubatse n'abateganya kuzubaka ni urugero rwiza kuri wo muri kutuya muri kanukanye niba uri umugabo usubira inyuma uvuga ute se yewe nitwarane mezene muri iki yehe uwanjye yantangira ubuhamya gutya yehe uwanjye yambera umuhamya gutya nk'uko umudamu we ari kumubera umuhamya akumvise ko na Julien ni umudamu mwiza ati nita ku mugabo wanjye nkumva iyo ageze ikibazo akaba urumwitaho nkumva ni ikibazo kuri njyewe numva ko nawe yabaye isoko y'urukundo uyu mugabo mukunda byanze bikunze akebuka ajya wamugarura si ibyo nibyo ngibyo ariko urukundo burya ni urukundo si ibyo reka dusoreze ahangaha reka buri wese ngende muha amasegonda uko abishoboye agira icyo ubutumwa yumva yatanga isomo yumva yakuye muri buno buzima reka duhere kuri Julien bo isomo nakuye muri buno buzima icya mbere kwihangana umuntu abashije kubaho akihanganira uwo bari kumwe urukundo rwaza ikindi kintu nabonye ni uko abantu bakwiye gukundana ari bazima ariko nanone bagakundana bari mu bibazo urukundo ruryoha cyane ni urukundo umuntu akwereka ugeze ahantu kuko urukeneye urwa rukundo unyereka nishimye nshobora nanjye kwiyoza nakiyoza nyine bya bindi ni ibisanzwe nuko mba mfite izo mbaraga uba uri bunyoze nanjye nkakoza ariko kwereka umuntu urukundo agezeho arukeneye ababaye niryo somo nakigisha abantu urukundo yanyeretse ndwaye uyu munsi ntago sinkubeshye ntago twari kuza kubivuga ku nkuru yanjye yo ntarwara yego kuko nabonaga ari ibisanzwe ariko uyu munsi iyo mbivuze narabivuze ubushize numva abantu ukuntu bari kumuha ubuhamya muri komenti nari ukuntu bari kwandika ati hashimwe ko Imana yaguhaye umugabo atari umugabo ni marayika njyewe iri somo nakuyemo ni uko gukunda umuntu ugomba kubimwereka ari muzima ariko cyane ukarushaho afite ibibazo cyangwa ukeneye akaba ari bwo urushaho musezerana hari ijambo mujya muvuga sinzi wenda ntanda kuniryabura ngo haba ari muzima cyangwa arwaye yaribwiye mama gute mama yaraje asanga ari gufura ari kumfurira yego yari amaze koza amasahane amaze koza utuntu bashyiragamo bateguriragamo ibiryo byanjye ari gufura nibona ko nyine ari mu masuku byatari mama arangije aramubwira ati yewe ndi gushaka ati rero tinarinde kugira ngo uyu mwana tumutware mujye muza mumusurire mu rugo urumva shera arangije aramubwira
ngumva mama wampaye sheri ari muzima nagugeze umuntu arwaye ikindi njyewe nsezerana nawe namanitse ikiganza mvuga ko tuzabana mu byiza no mu bibi turwaye cyangwa tutarwaye tubyaye cyangwa tutabyaye dukize cyangwa dukennye niko twasezeranye ntabwo twasezeranye ko nidukena nzamuguha cyangwa narwara nzamuguha cyangwa n'indwara njyewe azasubize iwawe ati ubuse iyaba ari njyewe urwaye nanjye yansubize iwacu njyewe nasanga nde wowe ko ari kugusanga uri mama njyewe nasanga nde uyu munsi arambwira ati abwira mama ati uyu munsi uyu niwe mama ngomba kwitaho mfite nkamurwaza akaba umugore wanjye akaba mama wanjye genda ujye mu rugo wite kubasigaye uyu we wamaze kuba umuntu wanjye nzasoza inshingano niyemeje na noneho n'abantu nanone nabwo baza kubimubwira haza kugira agakipe k'abantu bamwe na bamwe mu bo bakorana bagenda baramubwira bamubwira ko akwiye kunyohereza iwacu akazajya yohereza abana bakansurira iwacu ko ntazakira areke gukomeza gutanga amafaranga n'ibintu ngo ari kujya kumvuza hanze kandi ntabwo nzakira iyo umuntu arwaye havugwa amagambo menshi hari abaza bavuga ko ari Imana yabivuze hari abaza bavuga ko babirose hari abaza bavuga bakurikije situation y'ubuzima urimo bakavuga nyine ko buri wese akavuga uko abyumva baramubwira ngo nansubize iwacu nabwo arangije arambwira ati buse bibaye ngombwa akaba iwabo nawe namukuye naramukuye ku nzira ngenda abariho mutereka ati hoya rero sheri yabaye intwari muri byose ndabimushimira ndabishimira Imana kandi Imana ikomeze imuhe kurama nifuza ko byibura twasaza turi kumwe ariko ntanange kugenda ariko yihorere nasanange kugenda abari njye uzagenda kuko ntago na sport ubuzima bwo kubaho iyo ariko yari nteye ubwoba ndabisha nyinde ariko nyine abari ariko okay wenda mbere yuko nawe tumuha akagira icyo atubwira byanze kunze byavuye kuri we bizi wawe sibyo Juliana mu ruhame rw'abantu ugira icyo umubwira icyo ufite ku mutima njyewe gihe icyo ubwira umugabo wawe murambe mubwira sheri nakiruta gushima gushima nibyo bya mbere kandi murangushimira sibyo mu gitondo iyo nkangutse ijambo rya mbere mubwira mbwira sheri ndagukunda kandi warakoze n'ubundi ndabikubwiye ndagukunda kandi warakoze kandi n'ubundi uracyakora nta zindi Imana ziri kuri iyi si nzakubangikanya njye nawe tuzasenga Imana imwe rukumbi n'ubundi dusenga duhuriyeho njye nawe yadushoboje kubana nta bandi bagabo nzakubangikanya nicyo gikomeye hari abantu bakubona gutya bakagira ngo ukuri kuvuga urukundo uhasheri warubaha nabo naruhaye umwe ntago nzaruha abandi ndagukunda nta mugabo ukuruta kuri iyi si nawe keretse aba president nawe ariko nuko ari we mugabo yo uhagarariye abandi bagabo kuri njyewe ni wowe umpagarariye ntabwo nzigera niririmo nibagirwa ineza wangiriye sinzibagirwa uburyo wanyitayeho ndembye nzarinda njya muri ubu butaka mbyibuka nzabizirikana nzabitoza abana badukomokaho urukundo wanyeretse sinzatuma barutatira nabo imiryango yabo izamera nk'iyacu izaba icyitegererezo warakoze kumba hafi sibyo mama kabiri so touching so amazing Mr. Nyindi twari tuvuze ku isomo rero ukwiye muri buno buzima ku nama runaka ushobora kugira umuntu uwo ari we wese ku butumwa wabwira uwo ari we wese uri kumva kino kiganiro mba nkurikije ubuzima twabayemo cyangwa turimo inama nagira abantu reka ntimere ku bagabo iyo mvuze abagabo tuvuge amakupure ariko reka mvuge ku bagabo cyane kubera ko ari bo bakunda kunanirwa abagabo nabo bakunda kunanirwa bakagira intege nkeya kubera ko hari umuyobozi avuga ati abagabo
sanga birata bumva ko bafite ingufu ariko ntago bamenya ko abagore ribo babafasha kugira ngo bagere ku byo bagomba kugeraho. Umugore ni umuntu ukomeye mu muryango, kubana yarwaye cyangwa agize ikindi kibazo kindi ugasa nkaho umwitarura, agasa nkaho umureka, kandi umubiri afite nawe urawufite. Ugomba kugerageza ukarangiza inshingano wiyemeje. Biba bigoye ariko iyo wabishyize muri gahunda ugomba kugerageza kuzirangiza. Ntuzirangiza ijana ku ijana ariko uragerageza ukagera aho ugera, ariko nta kintu kigucira urubanza. Kandi burya umugore ufite umugore mwiza abona uko yita ku bana, kwita ku muryango, mukavugana, mukaganira, mukajya n'ibyo mupanga bigiye kizaza. Ariko iyo wamutaye kubera uburwayi cyangwa n'ibindi bibazo bindi, buri guhemukira umuryango, buri guhemukira abana, bitanga isura mbi muri ako kanya ndetse no mu gihe kizaza. Madamu wanjye rero icyo mushimira ni uko muri ibyo byose, haba mu bukene, haba mu mibereho myiza twagize, twarumvikanaga, twagendanye neza mu burwayi, yagerageje kwihangana, yarihanganye, si no kugerageza, yarihanganye cyane. Mu kanya yabonaga afite imbaraga dukeya, yagerageza kugira ibyo agomba gukora mu rugo, nimba ari uguteka, nimba ari gukora amasuku n'izindi nshingano zindi z'umubyeyi mu rugo. Hari igihe nigeze ngira kwize tugira krize, tucyoye turi muri krize, noneho nkabura n'amafaranga 200 yo kwiyogoshesha. Ubwamwa buragenda buramera, bakanya bahe banyita ngo ndiri ngo aroma hari umuririmbyi wajya bita ngo ari kirosi. Reka abantu hano twahura kubera ubwamwa bwabaga ari kuko uri kumva ntago waba ukeneye igice cy'isabune kigura ijana ngo ujye kwiyogoshesha, kandi uzi yuko nta hantu uri bukure iryo jana. Hamara nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu ari niyogoshesha. Bakagira ngo hari ni ugutereka cyangwa ni ukujya gutema, bakajya bita ngo niri kirose, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ntabwo buri gihe umuntu ahera ahora mu bibazo, ntabwo umuntu buri gihe ahera mu bibazo. Ibibazo umuntu abibamo, ariko mu gihe cyazagera umuntu akabivamo. Ariko icyangombwa ni uko witwaye muri ibyo bibazo, nicyo byakwigishije. Abantu rero bongerane, bagirane urukundo mu bibazo, bifatanye kubisohokamo, kuko nta muntu waremeye ibibazo. Nimba uri umugabo ukareba umugore ukabona ari mu bibazo arwaye, ugomba kugomba gutera ukajya gushaka undi. Nujye gushaka nashobora kurwara, nawe ubwawe ushobora kurwara. Abagabo bijya bibabaho cyane, agashaka umugore, agashaka uwa kabiri, agashaka uwa gatatu, ariko yazamera nabi akazagaruka kuri wa wundi wagize, kuko niwe waba afitanye amasezerano. Niwe afite amasezerano, wa wundi ku ruhande aza kubera yuko abona ufite amafaranga cyangwa ukajyanwa n'irari akajyanwa n'ibindi bindi. Ariko uburyo wa mugore wa mbere mwaragiranye amasezerano n'ubwo gifite agaciro cyane, niwe ushobora kumva ngo umuntu nubwo byagenze kuriya kose, ariko nzi yuko icyo twasezeranye akongera agasubiza umutima impembera. Wari wanjye rero ndamukunda, ndamwishimira, agira urukundo, arihangana, nyitira ku muryango, kandi igihe tukiriho ibyo twabuze tuzongera tubigereho. Voilà, mwumvise rero urundi rwo rukundo. Ni ikiganiro kirekire tugize, ariko ndizera ko mwese mwageze aha ngaha mugakuramo izi nama, mugakuramo runo rukundo, mugakuramo zino mpanuro, zino couple. Hari abo baruta, nize ko icyo mwumvise. Hari abo arababaruta, nabo navuga ngo namwe mwagakwiye kwigira hano kuri uru rukundo. Reka dusoze, mwakoze rero kuba natwe mu kiganiro nkuru yanjye. Nanone reka tubanze tubwire by'umwihariko abantu mukomeze gufasha uno muryango wa Julienne na Nkindi kugira ngo ubuzima bukomeze. Julienne nimero ye yayibabwiye ni Julienne
Nyiraneza. Mwakoze cyane kuba natwe mu kiganiro inkuru yacu. Abantu bakomeze bagende badukore subscribe. Narayibagiwe. Yego. Nyindi Family TV show. Yego. Ndabashimira kandi nongere nshimira ahubwo twa uri gusoza. Twasoje. Oye ntabwo turakatinga. Dushimira abantu batubaye hafi aho baboneye iriya nkuru yanjye bakaduhamagara bakadushyigikira bakadusengera. Hari abantu banyandikiye benshi kuri WhatsApp n'ubunirirwa nsubiza sindarangiza. Uwabonye ntaramusubije suko namwirengagije ndabibona nawe ningeraho nzamusubiza. Abantu benshi banyohereza ku bantu basenga maze kwakira abantu barenga nka 50 bamudangira njya gusengeraho bansengera nzahera ku murongo buri muntu wese yambwiye nzamugeraho nzi neza ko iyi nkuru izabyara umusaruro. Hari abagiye bamagara bakansengera Imana ibahe umugisha ikomeze baguye. Hari nabagiye barambura ibiganza byabo hari umuntu watanze amafaranga ye n'ukuri kugira ngo mbone umuti murabona ko no musi ko bisa kose naje fita akabaraga yego naje fita akabaraga bushize cyane naje mu nkuru yanjye mfite imiti niko pesheje 75 yego uyu munsi ndumva ko naje nayiguze yego rero Imana ihe umugisha buri muntu wese wakoze iyo kintu hari umuntu wankoze ku mutima simuvuze amazina yampaye amafaranga 200 ibiceri des Imana yo mwuzu imuhe umugisha ntabwo yatanze 200 rero ko asigaje ayandi yego kandi no kugira umutima ukavuga ngo mpereze uramure amafaranga 200 rwe yego nubamya bukomeye urije utijenye bavango niyo mfite rekanya mu ayo mafaranga ankoze ku mutima cyane hari nabanye batenze arenze nayo 200 ariko ayo 200 yankoze ku mutima cyane uwo muntu ndamushimira kandi musabiye amafaranga menshi Imana imuha amafaranga kuko ikigaragara afite umutima wo gutanga ariko ntacyo afite atanga Imana imuha umugisha kandi imuhe ku mafaranga nawe nshimiye abantu bampamagaye bakomeze bamamagare je nkunda kubaho ndi kuvugana n'abantu cyane harabamagara bakanganiriza bakambwira amakuru yo hirya no hino ko bazi ko maze igihe mu nzu ndabashimiye cyane mukomeze mumpamagare mukomeze musengere nanjye nkunda amasengesho nkunda gusenga nibyo bindamishije nibyo bitugejeje uyu munsi ni ukuri Imana ibahe umugisha mwarakoze mwakoze cyane kubana natwe naho utaha yego mwakoze